Akamubona mu maso, ibyo watekerezaga byose uko bigiye guhita bicamo bikagenda neza, bikomeje kuba byamugora. Ese uratekereza ko hari igihe Cedric azigera amera neza mu gihe ataragaragaza ukuri? Uratekereza ko Cedric hari igihe kizigera akamera neza mu gihe ataravugisha ukuri? Yo, urabizi se, Cedric we byose yatekerezaga bikomeje kuba byamugora. Alice akomeje kuba yamunyura mu myanya y'intoki gake gake. Buri kimwe cyose yatekereza kuri Alice biri kugenda bimugora buhoro buhoro. Ese urabona noneho kuba Alice noneho umuntu bamushingiye kera agarutse, noneho akaba bamubwiye ko noneho bagomba kuba basoza amasezerano bagiranye kera n'ababyeyi, uratekereza ko bigiye kuba byagendutse? Cedric we bikomeje kuba byamucanga. So guys, wowe niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri iyi channel, ndagusaba kugira ngo ubanze wareba niba wakanze kuri buto ya subscribe kugira ngo winjire mu banyamuryango bagize filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ndagira ngo urebe nimba wowe ukunda filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, nimba watanze igitekerezo hano ngo ube wagira Cedric inama y'ikintu yakora kugira ngo nawe yisange hano hantu agiye kuba yahaca kigabo, ataba nta n'ikibazo na kimwe ahuye nacyo. Muri kubona ko Cedric akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane kubera ko yakundanye na Alice, kandi agakundana na Alice atabanje yagaragaza ukuri ngo yerekane ko nubwo akunda Alice kandi ari umukire. Uri kubona ko Cedric mu kuba yaza gukora hano kwa Alice yagiye ahura n'ibizazane bikomeye cyane kubera ko yaje ari umukene, nta kintu afite. None ubu ngubu tuvugana, Alice ari kugenda amuca mu ntoki gake gake kubera ko ari umukene, kubera ko n'umuryango wa Alice nawe uba ushyigikiye buri muntu wese waza ufite ubushobozi busumba ubwa buri muntu wese. Kandi tuzi ko Cedric we ubu ngubu tuvugana we mufata nk'umukozi wo mu rugo. Ese utekereza ko Cedric arakora iki? Ndagusaba ibitekerezo byawe niba ukurikirana filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ndagira ngo ube wagira Cedric inama y'ikintu yakora kugira ngo nawe ace muri bino bibazo kigabo nk'umuntu mukuru, nawe arebe nimba bino bintu byose arabivamo nta kibazo agize. Kandi ndagusaba niba wageze hano kuri iyi channel, urebe nimba warakoze subscribe. Niba utarayikora, ube wayikanda kugira ngo nawe winjire mu banyamuryango wagize filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ngiye muba muri kumva kuri mikoro, ngiye muba muri kujyana mu biganiro byose bari gucana kuri iyi channel, nitwa Niyonsenga Venke. Ese urabona noneho kutubona umukobwa witwa Gihozo nawe akomeje kuba yaba ikibazo muri kampani ya Cedric, tukaba tubona ko nta kinyabupfura agaragaza mu kazi kose bagenda bamuha umunsi ku munsi, uratekereza ko bizakomeza bikamworohera? Tubona Alice agenda asuzugura buri muntu wese ahuye nawe muri kampani ya Cedric. Tubona Alice buri muntu wese ugerageje kuba yamujya hejuru, umukuriye mu kazi, atamwubaha kubera ko yumva ko ari umwana wo mu bakire, agombye kuba yitwara uko ashaka mu bintu byose bigezemo. Iyo utekereza ko Gihozo we bizakomeza bikamukundira? Ese kuba Cedric akomeje kuba yihangana Gihozo muri kimwe cyose agenda akora muri kampani ye, asuzugura abakozi be umunsi ku munsi, utekereza ko Cedric umutima mwiza afite hari undi muntu wawubonana? Cedric ni umwana mwiza witonda, ugira ikinyabupfura, ndetse wumva abantu bose akabatega amatwi uko baba bameze kose. Ubu ngubu tuvugana, Cedric amaze kuba yasubiza mu kazi Gihozo buri bamwirukanyemo, kubera ko azi neza ko Gihozo atari umuntu ushobotse, azi neza ko Gihozo nubwo yitwara gutya akiri umwana. Ese utekereza ko Cedric we bizapfa kuba byamworohera? Cedric we nazo byose akomeje kuba yanyura, amutekereza ko azakora iki kugira ngo yisange nawe ibibazo byose abiciyemo kigabo, nta kibazo abigizemo? Ese urabona Cedric amahirwe yo kuba yatsindira Alice ari ayahe, ko tubona Alice agenda amuca mu ntoki gake gake, ko tubona Alice agenda amubura gake gake? Ese uratekereza ko Alice, kutubona buri kimwe cyose uyu musore ngo ni Shalom amusabye abyemereye imbere ya Cedric mu maso ye, nta n'ikintu na kimwe ahakanye cyangwa se ngo abe yaca ku ruhande, uratekereza ko ibi bintu nibimara kuba byagera mu muryango, Cedric azaba afashwe hehe? Kuba Cedric atagaragaza ukuri, utekereza ko atari byo bikomeje kuba byamudindiza, bigatuma akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane, bigatuma kuba yatsindira Alice bikomeje kuba byamugora? Ese utekereza ko biraza kuba byagendutse? Cedric mu gihe ataragaragaza ukuri, murabizi ko bizakomeza bikamugura cyane, bikamucanga ku rwego rwo hejuru. Mu gihe ataragaragaza ukuri ko Cedric ari we mukire, mu gihe ataragaragaza ko Cedric ari we nyiri kampani bose bakoramo, turabizi ko Cedric azakomeza kuba byamugora. Kandi twese turabizi ko Cedric noneho bamaze kuba bamwohereza umwicanyi wo kuba bamwica. Turabizi ko ubu ngubu tuvugana Cedric bamaze kuba bamwohereza umuntu wo kuba wamukura ku isi. Twamaze kubona ko Shafi nta mikino afite mu kuba baramwambuye Alice. Twamaze kuba twabona ko Shafi nta kantu k'imbabazi n'agati afite mu gihe Cedric akidegemza, kandi azi neza ko bamaze kuba bamwambura Alice. Ese urabona biragendutse? Guys, wenda bageze hano kuri iyi channel, icyo tugusaba ni ukuba wadutera inkunga. Icyo tugusaba ni ukuba wakanda kuri buto ya subscribe. Ibyo byonyine bihagije kugira nawe winjire mu banyamuryango bagize filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Icyo tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu wakiriye filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ese urabona Alice na Cedric urukundo rwabo ruzakunda? Ese urabona Sharon ndetse na Alice urukundo rwabo ruzakunda? Ese urabona bino bintu byose bikomeje kuba byaba, ibibazo byose bikomeje kuba banyuramo, bizarangira ute? Guys, nimba wageze hano ndagushimira, kandi nimba mvuze kino kiganiro tuba tuzize umuntu turi kumwe muri kino kiganiro, ndagushimira ubuntu w'intwari, kandi ndagushimira ku rukundo ukomeje kuba watugaragariza ko wakunze filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ngewe wumvaga kuri mikoro yewe kugezaga zino bende sense zose za filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri nitwa Niyonsenga Venke. Rero twongeye duhure ku yindi part 11 ya filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Ndabakunda cyane, murabona agaciro kuri iyi channel.